Man. Hari icyo ushaka kumbwira se, man? Reka nze, reka nze. Amakuru se? Ni byiza None cyane. wanshakaga cyane se? Namaze kumva ibyateye. Ntari none twicarana none ubuganirize. Maze kubona uri kugenda unanuka cyane, ni ukubera ubu usigaye ujya muri bya bindi? Shaho mwana, ko byanze mwana. Nabivuga. Birabaye nabivuga. Ubu buri munsi, buri joro ndarankura kubera nanjye sinzi ikintu nabaye, ariko muri iyi minsi nshaka kujya kwa muganga kugira ngo ndebe ukuntu umeze. Tuza, tuza, nabivuga, nabivuga, nabivuga. Birabaye. Wagiye witwaza twa tuntu k'ibi bintu bitoroshye. Ngo ntwitwaza? Ndabizi, natwe uba wagendanye, natwe uba Mu wagendanye. gikapu mba nufite, mu buriri Oh, ntufite, eka ngutunge. mu nzira ntufite, ahubwo uragashaka se. Tunyereke, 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 tunyereke. Natwe uba ufite, natwe uba ufite, tunyereke. Ni uzi, ni imfunguzo nyine. Ni imfunguzo, ndazibona, wowe Iyi si tunyereke. telefone? Ni telefone. Ndahamagara. Natwe ufite, natwe. Kasa agapfukamunwa. Icyo Wakabonye? kuko urebye nabi wagwa mu byaha. Aya akandi ntabwo ari byiza, ariko wa munyarwanda we, n'inama mba nkugira, dore uri kunanuka, washizeyo biriya bintu erega bituma utakaza n'ibi. Niko mwana, naho ubundi ngenda gihe nyine kanjye kure ukuntu nanywa ibinini by'inkorora, ndi kumva ntabimereye nabi. Desayi, ubwo usubiye muri bya bintu, usubiye muri bya Ni bintu uko gusa. twitwaza nyine, cya mbere ni ukwirinda, tukagakoresha neza ku gihe Ngaho- nk'urubyiruko, kugira ngaho- ngo urubyiruko tutazangirika. Ngaho genda, nanjye nayo ndi kwihuta. Sawa sawa. Nta ribi. Nina kyenjagala okubagamba, obusajja tebu Bita sharo byo, amakuru se sharo byo? Ni meza. Ase ko mba mbona umanuka ari hepfo mu mihana, ubu uvuye he? Nari mvuye gutashya. Gutashya? Gutashya se iki gihe? Ni uko mu rugo bari bambwiye ati muzabuze, mbona naje kurara hepfo. None se mushiki wawe ariyo se? Ntaho hari, usanze abasore bamujyanye muri ya modoka. Ah, ubu gapfuye ubusa ko gapfuye ubusa. Agakiza. Oya, uracyari umwana sharo byo, uracyari umwana gusa, naza kuza umunsi uhurize. Sawa, kandi ugire umunsi mwiza, nzakugura bombo niduhura. Nta kibazo. Sawa sawa. Salama man, ngo bimeze bite? Kandi ubwo wasanga ugiye muri za gahunda bya bintu byawe, ubwo wasanga n'ubwo ngubwo dufite mu mufuka. Ahubwo kanica unambwira. Ariko se urarinda wicara wenda kuzi? Wapi mwana, iyo mpagaze cyane amaguru arambya, niyo mpamvu nkubwira ngo Nyine wewe wabaye nabi, ni kubera biriya bigora ubujyamo. Ibihe se? Wazabiretse. Ibihe se azi ko utabunambwira? Kandi ubwo ngubwo wasanga ugiye kwa Nyiragazani ubwo ari Fúnkẹ́ tí ò sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde. She what? Muri iyi minsi Reka nkwereke, ahubwo iriya gahunda uzayireke, wishakire umugore aho kugira ngo ujye wirirwa muri biriya bintu by'uburayi burayi. Biriya ni ibiki? Man, njyewe rwose icyo wambwira cyose nyine, gusa ngiye kubivamo, nta nubwo nzabisubiramo. Oya, wimwara, wimwara, rekura aya mabuye. Ibyo nkubwira ngiye ni ukuri, uzareke biriya bintu by'uburayi, uzashaka umugore, urumva? Ubwo ugiye kwa Nyiragazani, Nyiragazani burasanga ariwe, ariko se niba kuko nawe ni indaya, ashobora kuba wenda yagiye mu bindi. Weho reka nkureke, reka nkureke N'ubundi ugende. mvuye kumureba nsanga.